amatariki atandukanye ku itariki 13 z'ubushize. Harabaza hano ku mibyizi, muzi ko hano Yesu akiza buri munsi. Yesu nta konje agira. Kuwa mbere mu mibyizi arakora, arakiza. Kuwa kabiri Yesu arakiza. Abaje bamugana kuva kuwa mbere kugera gatandatu tubona ubuhamya bw'ibitangaza Yesu akorera ahantu. Twihuse rero kubera ko amasaha yagiye, twihute dutanga ubuhamya Yesu yakoreye aha hantu gusa. Ntabwo tujya kuvuga ubuhamya bw'indi Yesu yakoze ahandi. Ubuhamya bw'ahandi butangirwa mu makoraniro yo gusenga y'iwanyu. Turavuga ibitangaza Yesu yakoreye aha hantu gusa. Ubwo rero tuvuga ibitajyanye na hano turaza kumwaka ijambo. Tubikore twihuse, ducunguze uburyo umwete. Mwegere hino, urivuga paruwasi turukamo, ugushe ku ntego, uvuga ubuhamya bwawe. Ngewe nitwa Odeta Kabanyundo, nturuka muri paruwasi ya Nyabitimbo. Nubuhamya ntanga bw'ibyo naboneye aha hantu. Ngewe rero nari mfite umwana w'umukobwa, bagapanga kuza kumusaba bigapanguka. Nifatira icyemezo ati nge nigendeye ku ibanga ry'amahoro, nge kwisabira umukwe. Yego rwose. Noneho njya kuza ndetse hano ndasenga ndavuga ati abashaka umukwe ntiwamumpa. Ati icyifuzo cyanzanye ni ugusaba umukwe uzamumpa. Noneho ndataha nagisabye nakibwiye Yesu. Ngeze imuhira icyumweru ntaseko nararangiye, icya kabiri ariko wa gatatu numva telefoni irasonye. Ati ese uranyemerera kumpa umukobwa wawe nzaze kugusabira? Amen. Tuanze dushimira Imana. Noneho ndemera nyene aza kunsabira. Ubu ngubu umukobwa wanjye afite umwana w'umuhungu wa mbere n'umwana w'umukobwa, aricara yenda kwandara. Mumera Imana amashyi n'impundu. Urakoze Yesu, urakoze. Nyuma yaho mbwira umwana nabwo mfite ikibazo, ati mwana wanjye kugiye kwibanga ry'amahoro umbwire Yesu iki kibazo ntacyo mfite, Yesu aragikiza. Nicyo kibazo rero ndakimubwira ati ukimbwirire Yesu kwibanga ry'amahoro. Mwana ikibazo arakivuga, ikibazo cyarakemutse. Mumpera Imana amashyi n'impundu. Imana urakoze. Kwibanga ry'amahoro Yesu atanga abakwe n'abageni. Nanjye nitwa Uwizeyimana Jeannette, turuka muri paruwasi ya Mibirizi. Mu kwezi kwa gatandatu 2018 naje hano kwibanga ry'amahoro. Ngenda imbere ya Yesu ndashengerera, nza kujya n'imbere y'umubyeyi Bikira Mariya, ntega amaboko yombi ndamubwira, Bikira Mariya we, kuki iki umwana umwe ye wazampaye Bikira mu maboko yombi? Tegera amaboko yombi, nashitse mu rugo nta kwezi kwashize ndatwaye nari bifite umwana umwe ariko maze imyaka 5. Byari byarafunze. Washakaga uwa kabiri. Yego urakoze. Noneho indigize amezi 7 banyohereza guca mu cyuma, barambwira ngo ukita abana 2. None ndashimira Yesu, umubyeyi Bikira Mariya yaransabiye, Imana impereza abana 2. Icyo nicyo nshimiyeho Imana. Urakoze Yesu, urakoze Yesu. Nitwa Musabeyezu Marie Rose, mvuka muri paruwasi ya Nyabitimbo. Nari maze imyaka 5 nshingiwe, nta mwana afite, nta nda nari nigeze ntwara. Nafashe umwanzuro ndavuga ngo reka ibanga ry'amahoro mbibwire Yesu agira icyo ankorera. Ibanga ry'amahoro muri 2024 mu kwezi kwa 10. Y'impuhwe
baramfasha barambwira ngo turaguheka mu isengesho Imana izaguha umwana. Uwansengeye yaravuze mu myaka itanu Imana ibyumve izaguha umwana. Byageze mu kwezi kwa cumi kurangira mpita ntwarinda none nanjye narabyaye dore umwana w'umuntu. amen. Imana imuhe umugisha. Yego, urakoze. Yezu atanga urubyaro Kristo Yezu akuzwe. iteka ryose. Rero ubuhamya mfite nasuye umubyeyi wari urwaye kanseri. Amazina yawe paruwasi. Amazina ni Nshimiyimana Jean Bosco. Uwo mubyeyi rero arwaye aravuga ati rero ikintu nakora cyakora tariki 20 no mu kwa gatatu amafaranga ariko Yezu yahise yumva iryo sengesho aragenda, sinzi ukuntu yabikoze n'uburyo atari Imana, aramuhereza arifuza. Ejo bundi agarutse mubajije se uburwayi bugeze ati narakize ko Yezu yamukishije. Amen. Ndavuga ati nanjye nzaza gutanga ubuhamya. Urakoze Ikindi cya Yezu. kabiri nshimira Yezu ankoreye kano kanya, maze imyaka 3 muri ariko nakoze urugendo Rozari nyitangira idaraza rya mbere ngiye kumva telefone nampamagaye mbonye akazi. Amen, amen. Urakoze Yezu. Yezu yamuhaye akazi, yakandagiye hano, amuha akazi n'isengesho ritaratangira. Nuko Yezu akora. Nanjye nitwa Mwitende Vincent. Nkaba nkomoka muri paruwasi ya Nyaruvu. Nkaba nje gutanga nari maze imyaka kuva 2018 ndwaye ikibazo cy'umutwe, nagendanaga ibinini mu mutwe mu mufuko, narivuje byaranze, ariko ejo bundi kuri 13 z'ukwezi gushize isengesho mwasenze mwaransengeye, kuva uwo munsi kugeza uyu munsi ntabwo ndongera kumva ndibwa umutwe. Amen. Urakoze Yesu. Shimwa Yesu. Kristo Yezu akuzwe. Iteka ryose. Nanjye nitwa Kamanyana Maria Mushaka. Cyo mpagaza n'ushimira Imana wanjye udafite umwana imyaka 8. Imyaka 8 ntabwo negeze nsiba hano, nahoraga mbwira Yezu uti Yezu musaza wanjye ko adafite umwana wadutabaye, ariko ndashimira Imana ko yaradufashije afite umwana w'amezi 4. Urakoze Yesu. Shimwa Yesu. Urakoze. Yatanze n'ishituro ryo gushimira. Urakoze. Kristo Yezu akuzwe. Iteka ryose. Uramfasha tubanze turirimbane. Izina rya Yesu ni izina twese abantu dukirizwamo, ni naryo dusubirizamo ibyifuzo. Urakoze. Amazina yanjye nitwa Ishimwe Claudette. Icyo nshima Imana ku 13 z'ukwezi kwa kabiri nari mfite inda y'amezi 8 arenga, ndi gusaba Yesu kumpa umwana muzima kandi nanjye ngatandukana nawe ndi muzima. Ku itariki 5 z'ukwezi kwa gatatu kubyara ngezeyo nanga gusigaga. Itariki 7 ndabaga muzima Yesu yankoreye ibitangaza, narazamutendera ku 8 ku babyeyi babyumva bo ubwo basobanukiwe aho umuntu aba ageze, nongeye gusubiraho njya kuri 2. Muganga ahita ambwira ati umutima w'umwana ntukiri gutera, tugiye kukubaga kugira ngo turebe ko turokora ubuzima bwanyu. Nageze mu rubagiro mpahurira na Yesu, ibinya byanga kundekurana byaye saa 11,
kuva mu rubagiro saa saba z'amanywa maramo amasaha 6 abandi bamara. Yesu yantabariyemo ndamushima. Bigeze ku itariki 10 yo gutaha, ntago shitani yigeze atuza, kandi n'umwanzi w'ibyiza igihe cyose. Shitani nageze mu gihe cyo gusenga, bagiye Yesu yarahamagaye isengesho ryo n'umwana ari muzima, narinze gishimwe cy'Imana, umwana mushimye. Urakoze Yesu. Urakoze Yesu, yakira ishimwe ryawe kandi komera. Kristo iteka ryose. Muri paruwasi ya Muyange. Nanjye mpagaze hano nshima Imana. Nari mfite musaza wanjye nkurikira afite imyaka 30. Yazanye umugore bari bamaze imyaka 8 batabyara. Ndangije nza hano ku itariki 5 z'ukwezi kwa 2 2023. Ndagenda njya hariya ku ishusho ya Bikira Mariya, ndavuga ati Yesu, musaza wanjye nabona urubyaro nzaza hano nshima Imana. Nanjye mpagaze hano nshima Imana yuko Imana yaje kumuha urubyaro. Ubu afite umwana w'umukobwa. Nongera gushima Imana. Ejo bundi ku itariki 13 z'ukwezi kwa 5 musaza wanjye yari yahuye n'ikibazo bamufunga atazi icyo azize, bamukuye mu isoko. Aragenda, nta muntu wari uzi ahantu ari, twabimenye mu gitondo nka saa 10. Ariko nongeye gushima Imana yuko kuri izo 13 naje nsaba imbaraga ndasenga, ariko Imana yaranyumvishe, musaza wanjye yaratashye. Imana yumve ko nyishima. Urakoze Yesu. Nzashimira Imana umuremyi wacu, nzamwambaza iteka. Umubyeyi wacu amenye ikidukwiye, nzamuramya igihe cyose. Nanjye nitwa Muhayakazi Janviere, mvuka muri paruwasi ya Nkanka, nkaba nkorera ubutumwa no ku ibanga ry'amahoro. Naje hano muri korari kwa 2 ushize w'icyumweru gishize, ariko nari mfite icyifuzo cyo gusengera musaza wanjye. Nje muri korari kwa 2, ngeze hariya kwa Mwamikazi w'urukundo, igihe ngiye kumusuhuza numva telefone irampamagaye ngo dore mpagaze korotaye hano kuri pirizo bamfunguye. Korari nkiyikora nahise nza ndababwira mpuye n'ishimo, Imana inkoreye ibitanga. Barambwiye ati ujye kumutegera urebe ko yagera mu rugo. Nuko nahise ngenda, nicyo nshimye. Urakoze. Mumfashe rero dushimira Imana. Ubwo naho ku itariki 13 z'ukwa 7 abatanze ubuhamya n'abatabutanze, ubwo mwese abatashoboye kubona umwanya wo kubutanga tuzabutanga mu kwezi gutaha. Murakoze, Imana ibahe umugisha mwese.